Monster kill. Isaha zikiri hafi. Meya tutaratinda. Oya turi no mu wa mbere, dore hariya nta bantu barahagera rwose ku rusengero, twihuse cyane. Yewega yewega, warasomye Bibiliya? Cyane. Gusa uyu munsi wasomye ahantu hameze gute ko nasomye byinshi ngewe? Ngewe nasomye muri Yobu nyine 5. Muri Yobu handitse ngo wa mugore ufite umugabo mwiza. Serious? Ariko nanjye mba ndiho. Cyakoze nanjye haraho nasomye atari mwiza mukunzi wanjye. Rero reka tujye mu materaniro turebe twagira ubuntu, Imana iranadufasha, dufite urubyaro, ibintu bimeze neza. So uba ubibona? Imana ishimwe cyane. Urusengero n'ubwinguro kubwo mwakenda mudakaraba. Mutabarire rwose twibagiwe. Kuki mutabagiwe biravanye? Mutabarire rwose. Harabura iki? Aho ni mukaraba. Nta kibazo rwose, reka dukarabe. Madame nawe karaba. Tugendere twikomereze da. Tubwije ukuri buriya. Say what? Monster kill. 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 Byoroshye ndabona ko ntabwo. Turabambere ndabona nta n'abandi bari bahagera. Saa 3 amateraniro ari butangire saa 4. Sha mugabo mwiza, reka mbe nkurebera akantu tuba dusoma hano kabe kadufasha, none ndabona tukiri twenyine. Nibyo bita gushaka neza rwose. Somera madamu, somera pe yanjye menyishyize hasi. Oya nta kibazo, turarebera hamwe. Natinze nasanga umugati bawumasa. What? Monster kill. Agapfukamunwa kare. Nagatije Janvier. Janvier nawe yagahaye Janvier. Janvier agahaje Muve. Je Muve nawe ngo yagasigiye umwana. Ariko reka nkwereke, reka niyeranje. Bari hano karaba. Sanga umugati bamaze kabisa. Mugenzi wanjye Imana iragukunda. Oh yes pastor. Yesu nashimwe. Namwe bakristo bene data. Bakristo bavandimwe rero murakoze. Kugira ngo dukomeze gahunda zacu, reka dusabe Pasiterine ahaguruke aduterere indirimbo. Natwe twumvire. No, God, please, no! Nzakagendana, Nzakagendana nanjye agakiza k'Imana we, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Bakristo bavandimwe murakoze kudushyira muri mudu y'iteraniro, mwicare dukomeze gahunda zacu nk'uko zateguwe. Tugiye kusoma ijambo ry'Imana, ariko ndabona harimo abantu baje badafite Bibiliya, mujye mugerageza muzane Bibiliya kuko Bibiliya ni ijambo ry'Imana irafasha. Bibiliya ni nziza cyane. Reka dusome muri Matayo murongo wa 5 kugeza ku murongo. Haravuga ngo Yesu nagaruka aje kureba abana babo, abana biwe abamukoreye nibazajyana. Haleluya, rero mutegure muzajyane nawe, kuko handitswe ngo none se tuzajyana mu ijuru. Bakristo muvandimwe, jya usenga ubaha Imana yo mu ijuru. Kuva mu byaha nibwo kujijuka, kandi impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Bakristo bavandimwe, nta mukristo waba ufite ikibazo yambaza. Ijambo ni ryawe. Umwuka wera hari icyo ambwiye, arambwiye ngo ko twaje gusenga ntago turya umugati. Ariko nanjye numve mu ese nkubaze, waje kurya umugati cyangwa waje gusenga? Nazanywe n'amaguru ariko naje no kurya umugati. Ariko nanjye numve mu rya mugenzi wanjye, umugati urakenewe hano hantu. Amaturo tuba twatuye, kubera iki tutarya umugati? Umugati ukanda tukawubona. I U O A E na masaga. Imana yambwiye ngo birakunda. Tugiye kurya se? Birakunda rwose, mutegereze mwihangane. Ariko reka tubanze dusome undi murongo. Yohana 3:16. Haravuga ngo uko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Muri kubyumva? Mujye musenga mwizeye. Reka nsubikire aha ngaha noneho mbazane wa mugati wa Kristo bavandimwe. Igihe nyigiye mwe mutera indirimbo musigara muhimbaza Uwiteka Imana. Atawatira indirimbo. Imana ahantu hari Imana. Pastor, uzuryaho gato utaducura. Pastor, uramenye ntuducure. Pastor, uramenye rwose utaducura. Kuri uwo mugati nitwe twawisabiye utuheho. Cyane ko twanazanye n'amaturo. Amaturo cyane. Twayazanye turatura rwose. Bakristo bavandimwe, kambaye ku mubiri wa Kristo bahe mugati. Yari myinshi ariko iyo migati nubwo ndiba haje yari myinshi. Bakristo bavandimwe, Bakristo bavandimwe mbabwire. Ariko abapasiteri b'iki gihe bagirinda. Buriya Imana icyo yagenye nicyo ufata. Umugati ni Imana yambaye ngo mubahe. Ahubwo reka mbahe. Ufite inzara nawe muri sinaye kukarya. Si pastor uwo nguwo urawugira gute? Aka kantu pastor katatokoza no mu jisho kweri. Inyubako nicyo kurya muri abana. Uwo nguwo urawugira ute pastor? Akanda gashimwe. Wowe ni wo mwiza. Uyu nguyu ni ugashimwe. Mwebwe rero mugakunda icyo kurya muri abana. Ubwo se cya kindi cyose urakirya wenyine? Oya. Ndaje mbongere. Ndaje mbongere. Ese ntabwo waduha tukishimiraho. Ntabwo waduha tukishimiraho. Ndebera nk'uyu nguyu. Bakristo bavandimwe mujye musenga Imana ibayishyurire. Nini ya pasiteri. Ibayishyurire kuko Imana ni ishobora byose. Ko hari icyo yahishe mu mufuka. Wibuke. Nawe uranosura ugakabya rwose. Inda yawe ni umunsi. Bakristo bavandimwe uyu mugati usigaye abandi bazaza ubutaha nzabaho n'umugati bawurye. Pastor uzaba warumye nuko. Oya, uyu ni umugati wa Kristo ntabwo. Ese ubwo uzawubika cyangwa uzawirira? Ariko ntimukatubeshye. Get over here! Kristo bavandimwe yadusoza iteraniro ryacu. Haguruke. Pastorine duterera agakorasi kanyuma keza. Mundi dusoze. Ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe. Ibi bintu ni byiza. Ibi bintu ni byiza. Murakoze cyane mwicare. Bakristo bavandimwe murakoze kubw'indirimbo nziza mumaze kuduterera. Tugeze mu kindi kika gisoza, tugiye gutura amaturo. Aya maturo kugenda yaturishe nyoko.